Igitaramo cyiza twakishimiye hari abantu benshi baje ubona ko umuco wacu ushobora kujya mu njyana zose yaba indirimbo zisingiza Imana yaba indirimbo
zituje umuco wacu kisanga mu bwo rero twagira ibihe byiza nange ndahari nakoranye nawe indirimbo yitwa mama shenge ubwo rero niba utarayimenya gendo nawe birebe niyo rero nakoze nanjyanga uyu munsi wewe nishimiye kwitabira iki gitaramo kirimo indirimbo singiza imana indirimbo z'urukundo ariko byose birimo gakondo yacu nyarwanda ariko nagerageje kuyabara noneho nyandika ku buryo bubaze buryo bw'abana classic kandi ugakomeza buri muri gakondo arimo nirazira vumera njyawe ndirimba abantu bumvise namuze yara hari wayihimbye yumvise ko ari igihangano tutahinduye ariko twagihaye ubundi buryo bwo kukiririmba yitwa ngombwa Timote yagiye isubirwamo n'abantu benshi barimo bamusamba ariko umusaza wayihimbye arari hangaha umusaza mukuru cyane ahibye kera cyane arari hano hanyuma ugereranyije na expectation mwari mufite n'ibyabaye by'ukuri babibona ute rusange ni ukuvuga ngo ibyo twifuzaga byagenze neza neza uko twabiteganyije ngira ngo namwe mwakurikiye nta indirimbo zose twaziririmbye neza uko twazize ndetse n'abafana ndizera ko baryohewe kandi bari bahari rwose media yaradufashije turayishimira kuko niwe muterankunga mukuru wacu abandi bavuga ati twaduha amafaranga aya naya twe nta mafaranga andi baduha twaye kuri wacu ariko media ijyana natwe iraduherekeza tukaba dushoje ikiganiro itangaza mukuru rwose ndikuriye ingufu rusange indirimbo mwaka zari zingahe indirimbo zisaga 30 hanyuma muri rusange ari ikibazo twatwa n'ababaje muri press conference ku bantu b'abakiriya mu by'ukuri ariko nta cyabonetse ubonye ko n'abantu bavuze bati ko bafatanyije n'abatari abagosi ko birashimishije mujye gukomeza mukore mutya mujye mukora igitaramo mutumire n'abandi bantu batari abo muri gospel kuko byagenze ubu twebwe ukuntu tumeze ikintu cyose tugiye gukora turaza kikitwa umushinga tukagitegura mu mizi tukamenya ibizakigendaho ndetse n'abo twifuza gukora ni ukuvuga ngo rero ntabwo imiryango ifuze kuko nabivuze n'ubushize imiryango irafunguye umuntu ari we wese tubona ajya mu mujyo w'ibyo dukora nta numwe rero uhejwe narabwiye ubushize bakambaza se ngo n'abaraperi mwaririmba n'abaraperi twaririmbana avuga bya bindi tw'ubutumwa bwiza turi kwigisha hanyuma gahunda yo gufasha abana twabonye abana bazi muzike amajwi meza baba pianiste ese iyi gahunda noneho iraza gukomeza biragenda bite nuko twabivuze no mu press conference ibweranganzo ni umushinga mugari twifuza ko wakwaguka ukagera ku bantu benshi usibye n'abatoya bibaye na byiza haba n'abari basaza two tuvuga n'abakaza muri performance yacu turifuza ariko waba umushinga wagutse kandi tuzabigeraho dufashijwe n'abakunzi bacu dufashijwe n'abandi bose baturi hafi